Umutekano n'ibishingo, egeraho kandi tugende. Nuba n'ibisambo. N'isasi yasi. Ngaha soza umbwira. Ni ahangaha kwa Katabarwa. Yanze kukwishyura, bigenze bite? Yanze kunyishyura rwose. Bamaze amezi 7 hano, ariko banyishyuye ukwezi kumwe konyine. Uyu muntu akaba ari muri uno mudugudu? Iyi. Oya se, reka ndebe nanjye mperuka Wese barakwishyuye umutekano. Uzi ko namuhaye, nari namwanditse, nanjye nayamushyize muri sisiteme, none nasanze dore n'ukwezi kumwe konyine yishyuye. Nanjye yari ari muri sisitemu, ariko usanga bingoye cyane. Ese uyu mugabo yigize iki? Ari mu gitabo rwose cyo mu murenge, nanjye sinzi impamvu. Ese yumva ko Niyo mpamvu nanjye ashaka kwambura ndamubwiye umudugudu? kugira ngo tuze hano, tuze twishyuze uyu mugabo. Rwose arananiranye, amezi 7 ari mu mudugudu. Uriya mugabo yigize iki buriya? Ntabwo wanamenya ibyo ari byo. Reba muri iki gitabo, reba igihe amaze atishyura. Amaze amezi 7, ariko yanyishyuye ukwezi kumwe konyine. Ayo, uzi ko uriya mugabo nanjye amaze umwaka atanyishyura, yishyuyemo mu kwezi kumwe konyine. Reka tumukomangire. Mukomangire asohoke papa. Mva. Twishyure rwose. Bite byanyu mwebwe? Bite byanyu? Dore uko aza ameze we. Amakuru yawe mereza. Ko mutishyura? Tutagize ute? Ko mutishyura? Twishyura iki? Ibishingwe. Dore amafaranga y'umutekano. Ibishingwe. Nayo ndayakeneye. Ngeze njya nishyura. Eh? Njya nishyura ze? Kuko se uri iki utishyura? Nako. Hano mwaba muzi ariko ande muje. Eh? Kwa Katabarwa. Kwa Katabarwa babwiye ko ariho baza, Baza baruhukira. Mumaze amezi 7 mutishyura Mva we, ibishingwe. mva. Hano ni mu rugo rwanjye. Urumva? Ntituzugurana kuvugana n'umuyobozi ariko. Mugabanye ikintu cyitwa urusaku, sibyo? Hano ni mu rugo rwanjye. Mumbwire ikibagenza, hanyuma nyemura ikibazo cyanyu. Ni iki muri bande, iki ni iki kibagenze hano iwanjye? Nkwibwire se? Imbwira, nyibwira. Njye nitwa Confiance. Confiance. Aha. Nshinzwe isuku. Ushinzwe isuku. Nishyuza isuku. Ubwo barakuza bagutoye? Baranzi rwose. Ninde wagutoye? Ni abashinzwe isuku. Ndagira ngo muceceke twumvikane. Nshaka kumenya uyu nguyu nshimye ko anyibwiye. Wowe urindi ushinzwe Ushinzwe iki? kwishyuza amafaranga y'umutekano. Amafaranga y'umutekano? Yego. Ako se mwana, bundi murasara. Eh? Bababwiye ko njyewe hano nishyurira umutekano se? Njye nishyura umutekano, ako gitifu yigeze ababwira ubundi wandi we? Uri iki? Njye ndafande. Afande wowe, ko tutakuzi wowe? Njye ndafande, ako uri kuvugana na ako uranze. Njye nakoreye igihugu imyaka mirongo n'amagana. Urumva? Ufite Rero ingahe ntabwo- se muri iyo myaka yose? Mfite ingahe? Eh. Ntabwo njyewe ako umva. Nunyubahuke, hano ni mu rugo rwanjye. Eh, Kumva? ndabyemera. Aha ni iwanjye, ntabwo urumva namfatanyije urugo nawe. Ehe. Urugo rwanjye gira uburyo kindi werega ako mumbwire umuntu washutse kugira ngo muze mu rugo rwanjye. Barabahoye barabohora ngo nimuze kwishyuza Katabarwa Reka amafaranga nkubaze. y'umutekano n'ibishingwe. Reka nkubaze. Ntabwo ari wowe uheruka gusindira hariya hepfo bakakuzamura? Ni iki cyakuzamuye? Si irose? Usine ngenda sinda njyewe. Eh? Gasinda amazi. Eh? Gasinda amazi. Ukwasi. Iyo uzi ukaryama muri iyi nzu, si uzi ko umutekano ushinzwe n'abandi? Ukwasi uko. Eh? Ntabwo uryama ugasinzira abahungu bacu bari ku mutekano? Abahungu banyu bande? Irondo ejo bundi ntabwo bari banigiye hariya hepfo. Bari Iryo rondo ko natatse ryaranabaye. Ako se bari bakunize? Mwarimu mukaza kujya hejuru munya ku mutwe. Ariko se uragenda ukajya mu kabari, ukajya kunywa inzoga, abantu Umva bagukunda. sha, umva Eh? mbwire, umva ngusobanurire. Kandi umenye ko uwo muri kuvugana ari umuyobozi. Reka Mumvire mu rugo. Reka nkubaze. Ujyayo. Ntaho twajya. Ujyayo. Kuko tweherejwe n'inzego z'umutekano. Ibinaba gutya genda. N'ibinarenga na mudugudu araza. We. Mujye mwishyura. Bande bishyura? Reba buri munsi igihe cyose. Abahungu bacu baremera Mwakirayi, bakanga kuryama, mugira gute, bakaza. mugakubura nkirirwa imodoka izagutwara ibishingwe. Byanga bikunda mudugudu agomba gusore muri uyu mudugudu. Ansora. Urera ahandi ujya. Ese ntabwo mwananiranye? Ntimwananiranye? Aha ni iwanjye. Hose Uyu Ntabwo muntu nkodesha. mama ni ubwa mbere umubonye. Ntabwo nkodesha. Niba utakodesha ariko turagusohoramo. Uyu mumama ni ubwa mbere umubonye aje kwishyura. Ugomba kugendera ku Umva, mategeko. Umva. Mbare kabiri mwamviriye mu rugo. Ubundi Yewe. Ubundi nkamwe ubu umuntu wagiye kubatura. Ubu gutya tuvugana. Ubu Wapfa tutakujyanye. Ubu gutya Kandi tuvugana. ngomba kugushyikiriza akagari. Ubu gutya tuvugana. Mwe mujyana. Gutya tuvugana. Akagari. Ubu gutya tuvugana, njyewe noherejwe n'umurenge, nje gufata amafaranga y'iki, y'umutekano. Reba, Kandi uheruka simbana kwishyura. ntayatwaye. Si madamu wawe ejo bundi wampaye amafaranga? Ibyo bintu uri kuvuga ngo Reba, gitifu. amezi 7 yose mumazemo bahano mutanyishyura, wishyuye ukwezi kumwe gusa. Ariko uri kubireba, uri kubireba. Umva, Wabirebye ibyo neza. ntabyo ndeba, ntabyo ndeba. Reba, wabirebye neza. Umva, ntabyo ndeba, ntabyo ndeba. Oya. Nimero ya gitifu mu Umva, bantu. Ugomba umva, gusubirwamo. Gitifu yakagombye kuba yababwiye ko njyewe uwo ndi uwo. We nimero ya Yakagombye kuba yababwiye ko njyewe katabarwa Reka muduhe najya nishyura gaze. amafaranga ye. Reka Ibyo duhe ngibyo. gaze. Ngwe nimero ya gitifu, mubaze ngo umuntu wohereje witwa Sam. Nta bya gitifu, urumva? Gitifu yakagombye kuba yari yabibasobanuriye. Yava rero. Umva nkubwire, usobanuye neza. Katabarwa uwo ndiwe, nakoreye igihugu imyaka 100, urumva? Njyewe ndaranzenguruka amashyamba, urumva? Inyota itwica, urumva? Turi mu mashyamba, urumva? Nirwa n'imetsa AK-47 ku rutugu, itava ku rutugu, uri kumva neza? Uri kunyumva? Urumva winsekera, urumva? Nabwo urareba. Ayo ngayo ni 32, urumva? Nayo mva nako kanya kwizafe. Reka nkubwire wa mugabo. Uretse, banza unyumve se, banza unyumve. Uranyumva neza? Ehe. Njyewe, urumva, nari nyoboye batayo, urumva, ya 8. Yaba yari uyoboye batayo ya 8. Umva ngusobanurire. Ubuzi ikibazo cy'umutekano Umva. kiri. Umva muteka, nabwo yarabeshya, ntiyigeze akorera igihugu. Iyo aba yarakoreye igihugu, aba yaragendeye ku mategeko ya leta. Amategeko ya leta avuze ngo iki? Zi yuko Kugira ngo inzego zose zihure zungikanye. Abantu bise Nta abadini, mpamvu abantu bise abadini. bitekerezaho wa mugabo we. Tubafite ku rutonde. Nyamara turakubwira ku Urumva, we neza, ntabwo uriho, mama. ariko ku nabi Urumva. barakujyana nabi, kuko natwe dutumwe n'inzego z'umutekano. Umva, ntabwo turava aha ngaha utatwishyuye amafaranga. Ikindi kandi, njyewe ntabwo nemerewe kuva hano ngaha ntarabona amafaranga y'umwaka. Uramara umwaka utishyura umutekano wowe? Reka mbwire. Uri iki? We, reka mbwire. Ako bababwiye ko ahangaha ariho baza kuza birirwa basama. Oya, mugende gakeya. Punguza sauti. Iki gihugu turimo ntabwo dukodesha, gifite umutekano, urumva? Kandi ikindi, ntabwo ngende bwava hano ngaha, kuko njye noherejwe n'umurenge. Nanjye nuko, ntabwo mpava ntabonye amafaranga y'isuku. Urananirana, wowe Mwene unanirana. nayo ubu tuvugana. Umuntu azaza yirirwa aza Ntabwo aho ngaho, buri munsi yirirwa nzajya kwigenga, mbyuka wowe. njya mu kazi, hanyuma nangiza nkacurira ubusa utishyura, nirwa nkumenera ibishingwe kubera iki? Mvuye hano ngaho inshuro zingahe? Murasoni muba mufite. Ceceka vavo. Ceceka vavo. Noherejwe n'umurenge, urava hano ngaho uko umpaye amafaranga. Ceceka. Ibintu mwawe. Umva, mbanze mbabwire. Mwigize, mwigize. Mwumve, mbanze mbabwire. Nayatwara. Iki se? Turajyana. Umva, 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 urimo Uratwishyura. Umva, we. Uratwishyura. Murekura, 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 umva, murekura, murekura, murekurane. Umva, umva, mada, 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 umva, umva, garuka hano. Icyo ariko zimwaka zineza zineza. Nuko najya nkubita abagore, njye mba nkwemeje. Nuko We ntasubira ugafata ndeka. Yitonde, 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 yitonde. Reka nkubwire. Ndavuga ngo mumvire. Ntabwo ukora imisatsi njyewe abantu ntirakwishyura. Oya, gusa. Baza kwishyura iki? Uyu kumenya amazi zo wari. Agasuzuguro mama mufite mubyukanye. Mwegera, mwegera. Urusaku vururu. Mwirirwa mwegera. Muvuranga. Nta soni mama mufite. Babwire, madamu. Ndabiyamye iwanjye. Ndabiyamye. Mwirirwa mwegera. Mujye nta kinyabupfura mugira. Ndabiyamye. Ujya gutara hepfo, hepfo abandi muri ntuza. Ngewe ubwiza ukuri, uzi na kampani zinyurayo, uramuzi? Kandi buriya Uramuzi? Uretse bihorere. Kampani zinyurayo. Uretse. Ndavuze ngo mumvire. Ndavuze ngo muve hano. Uretse muraje murebe. Ariko najya mu njye nabanza bakuburiye uriya ni ugutaka. Njyewe ubundi uranzi. Uri uwo. Reka, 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 reka. Genda ujye kurya, genda ujye kurya. Urandebera. Bakubita cyane ubundi. Umva, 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 umva. Ubundi nawe warara umugore. Umva, umva, uretse madamu, umva. Ongera. Kuva hano nanabakubitira aha ngaha. Oya, nta soni. Murabemeza mwamasenzi mwerembe. Uwo muri kubwira muramuzi mwe, uwo muri kubwira muramuzi. Mwamuza gusabiza amabara. Hano ni iwanjye. Ntimukaze gusabiza hano. Ari wowe n'umugore wawe n'ijambo hano. Ari wowe n'umugore wawe n'ijambo hano. Mana yanjye. Utamusabiza. Murava hano, murava hano. Waje wenyine ukaba nk'abagabo tugakemura ikibazo nk'abagabo. Ntimukaze gusabiriza. Uzi ko ibi bintu njyewe ndamutse mbareze ibi bintu byabakoraho. Uregana, uregana. Uretse uraje. Reka ndabereka kandi reka mbabwire. Katabago, ntiwanze kwishyura umwaka wose ukaba ushize. Umva. Andi burangiye. Umva. Muragenda, muragenda cyangwa Ariko madamu. Nabanza nkagutuna, nabanza nkakwemeza, nakwereka, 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 nakwereka. Ndakora mwiki, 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 urimo Uzaba gukina nawe. Aho tujya mukatwishyura. Bihore, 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 ndakora umugore wanjye cyane, ndakora umugore. Amafaranga y'umutekano murayazana cyane? Abandi Murayazana cyane musa. Umva, umva, nakwica. Murayazana wowe. Urazana. Urabona ukuntu urazana amafaranga y'umutekano cyane? Baretse, baretse. Izi mbwa zose ziraza zikanaguza. Ninjye nawe, ninjye nawe. Urazana amafaranga y'umutekano cyane? Emiyasa ntayo, umva, ntabwo nzongera kwishyura umutekano we, umva. Bagira kutwiba, bagira kugira ute? Umva. Amafaranga y'umutekano cyangwa urayazana cyane? Umva mbabwire. Reka nkubwire. Yabagira kunyira imyenda yose yawe, bagira kugira ute? Sinababwiye ngo muve hano? Urazana amafaranga y'umutekano. Sinababwiye ngo muve hano? Barabavana, barabavana usanga ubundi wazagira. Kanze nkwe, kanze nkwe, kanze nkwe. Yereka amabwire ugenda unani mwaka ziraba. Kurabwira mu rugo, kurabwira mu rugo sa. Kubita seri, kubita izo mbwa n'imbwakazi. A few moments later. Nibyo bintu rero njye mpora nkubwira, ibintu byo kugenda kuri iyo mpamvu igihe njye ntabwo ugenda. Iza n'amahirwe mbonye. Ko muri kuvuga ibintu udahuye, usaba iki? Mu bigo byihorere, wiriwe neza. Wiriwe. Wahora n'iki? Ikibazo kiri mu mudugudu urakizi? Umudugudu habamo ibibazo byinshi, mbwira ufite yago n'iki. Umugabo bita Katabarwa w'inyana y'imbwa munsi. Yanzerereza ibi karuvati areba. Mwana we, cyo koze ibisabirasabirana, uzi umugore afite. Reka mbanze nkubwire, ndababaye cyane pe. Ese habaye iki ubundi? Bari bamaze amezi 7 batuye muri uriya mudugudu. Banyishyuye amafaranga y'ukwezi kumwe, hanyuma ngiye kwishyuza barangije bamenaho amazi. Reba ibyo umugore wankoreye, afite umugore w'isasu, afite umugore, sinabona icyo nabisobanuraho, niba ari umugore, niba ari intuza yiwe, ntubimbwire. Ariko bamennyeho amazi, reba ukuntu nabaye, wagira ngo bayanyubitseho, wagira ngo banyweye. Katabarwa, uwitwa Katabarwa w'umugabo we, ye baba we, uriya mugabo wagira ngo arara mu nzoga, arara mu nzoga, nta n'ubwo azi n'ibyo ari byo. Uriya mugabo bita Katabarwa, reba yamennyeho amazi guhera ku ipantaro kugeza hehe mu mutwe. None afite umugore wiwe hariya nisha, nta nubwo navanga umugabo niwe ugira amahane kurenza umugore. Ibaze ko umugore yaje, umugabo agahita asubirayo. Akabaza igihe gihari kimwe n'umudugudu. Wabiretse ko yabaye kandahe? Ndumva ashobora kuba amaze mu gihe kitarenze umwaka, none se kamubaze. Nta Ariko, kuntu atabaye kamubaze, ikibazo. Ubundi amezi 7 ni ukuri kukiri bwo mugiye kunywishyuza? Twagiye tujyayo. Niba twaramwiruka, twakabaye twaramwirukanye kera, atameze ngo atari yashira. Mva mudugudu. Yego. Njyewe nagiyeyo nsanga gutya inzu yiwe, ewana ashyiraho ingufuri, imenye sinzana yayiguriye, ariko none ingufuri ashyiraho kandi akinga ari no mu nzu. Yakumennyeho amazi, nakumennyeho amazi. Nta nubwo ari n'amazi gusa, njye Yanadukubise. umugore we ashaka kunyurira ntabwo buriya nayo igiye kumutunda. Ariko rero- Buriya mudugudu njyewe reka nkubwire, nari ngiye Babivuze kuva kare, nubwo ari utuntu tworoshye ariko ntabwo byakomeye. Noneho rero kambereke, mwewe nawe nanjye tujya kujya kumureba, sibyo? Nta nubwo twabura abasha kumenaho amazi. Niba basanga abari mu makosa, Amazi yo muri abasohora mu lavabo. nzu bagenda, nta kibazo. Hari ubwo atuye, si niyo yaba atuye kandi. Ngo aratuye. Ibyo nta kibazo, turabikemura ibyo ngibyo. Noneho tugende. Rwose njye ni ikibazo pe, ni ikibazo ngenda Oya, kubona. ariko gikemuke, mutuze, mutuze. A few moments later. Nturi nanga mudugudu. Mudugudu nawe. Ntabwo, ntabwo. Kwa Katabarwa. Katabarwa nanira. I don't want peace. I want problems always. Dore nguyu nguyu Katabarwa wawe. Wamaze kunywa igikoma. Utabyawe ushaka. Wese wabona. Wakwereka ukuntu yiyemera. Tonde, kwiyemera mwese, we. mwese. Ese wabona ukabona ko turi Umva, we. Ubwo se wari uzi yuko tutanze? Umva, wowe nawe. Yego. Mwamagaye ngo muri ibibazo byanyu. Yego, Ari muyobozi. guceceka. Wowe amakuru yawe? Amakuru ni meza, muyobozi. Niyo ibibazo wajyanye n'abanzi. Sinigeze mpura nabo. Wambaye, ntabwo nzi, ntabwo nzi. Mutuze, mutuze. Kandi utangarura umujinya mu kanwa. Numvise uko itonde, numvise ko ari umugore wawe, ariko muri uru rugo numvise ko ahari. Eh? Numvise ko Zana ari zana ya ntuze yawe. Yewe muyobozi, muyobozi, muyobozi. Cyokoze Uhaye nimureka. uburenganzira. Muyobozi. Injira mu nzu umuzane. Muyobozi. Hagarara hepfo. Ibi ni ibiki, muyobozi? Niko. Yewe, aba bantu ntabwo nigeze mbabona. Itonde. Ntabwo nababonye njyewe, nibuza ibi ni iki se? Wisara. Njyewe namwe twahuye, mada. Dore ya sandi y'umugore ngiyi. Itonde, itonde. Umutungo wayibonye. Itonde, mureke, mureke. Dore ngiki. Mureke, niko. Mwigira amasoji wigira. Umva musore. Dore ukuntu yijishe. Waje ahangaha umbwira ko uri umusore wikijya hano, guhita ugeze ahangaha muri ubu wabwiye. Yego. Wazanye umugore ryari? Nta mugore ngira. Ariko ntawe wigira. Ntabwo uri umugore wiwe. Uri hano nka musaza we, uri hano nk'umushyitsi, mbwira Uri hano nk'indaya kuri make make, uri hano nk'iki? Tubimenye. Njye nabwiye ko uyu muntu ntawe nzi. Karabaye. Muze muri kumbaza. Itonde gakeya, maze ngo Nzaba ugenje make. Uzi amategeko yo kubona umushyitsi mu gihugu cyacu? Muyobozi, rwose ibyo Itonde. mbwira- Subiza, itonde, subiza inkubajije. Yego. Nta mwanya mfite, ndimo ndihuta mu zindi gahunda. Yego. Ni ukuvuga ngo uzi amategeko Yego. yo kwakira umushyitsi uri mu mudugudu? Ndabizi. Bigenda Nta bite? yayo. Iyo umuntu umuzanye ari mushyashya, uramwanzuza. Itonde. Ariko uyu nguyu ni umushyitsi, ntabwo ari umugore wanjye. Ni umushyitsi. Itonde. Yego. Ntabwo nakwiye ko wanzuza umugore. Ijambo kwanzuza umugore ugeze usoma mu mategeko bagusomeye, ntabwo banzuza umugore, banzuza umuntu wese waraye muri urwo rugo atarasaza. Iki ni ikintu kigaragara ko ntanajya no mu nteko inama se aza aho ibera. Ejo bundi ntabwo Ntajya. uzabona hano mu muhanda ese sha sibyo bagomba kwita umugore wawe, ubundi uriya ninde? Ntabwo umuzi. Karabaye. Itonde gakeya, hano ari ni kwande? Ntabwo muzi. Ni iwanjye. Ari iwawe, ntabwo umuzi. Ni umushyitsi. Ah, itonde. Ari iwawe, ntabwo umuzi, ko mbwiye? Yego. Garuka hano. Ni umushyitsi Garuka hano. w'umuvandimwe wanjye, ntabwo ari Wowe uwanjye. muvandimwe wawe. Garuka hano. Ibyo byo ntabwo bivuga. Eh? Umuvandimwe wawe arimo hano? Ntabwo Oya, yagiye ntabwo ku kazi. Icara mu muryango. Ntabwo bivuga. Umukobwa wawe, harya ngo iwanyu ni ahagana he? Ico ni i Kigali. I Kigali, none Muri se hano uyu turi muri uyu Kigali mujyi. ntabwo uzi akarere Niko. ko Uyu musore niwe waje gusura, umaze hano iminsi, bimeze biti byabo? Njye nababwiye ko uyu nguyu ntamuzi. Uri Ntabwo hano muzi. ute? Uri hano ute rero? Hariho naje kureba. Aha. Wari waje kureba? Ni bya bisambo byirirwa bitwa. Ni ukuvuga ngo rero nawe icara iruhande rwe. Gira vuba vuba. Aya mbaye. Kuko kamubwire. Ariko se Icara hano. Tuza, ntabwo ukubita, tuza, tuza. Bwana muyobozi. Kandi reka nkubwire. Umuyobozi, umuyobozi, umuyobozi. Umuyobozi. Yaba we, ubundi se none mwana ntwanira. Umuyobozi, kuri muri kigo, umuyobozi, umuyobozi w'umutima, umuyobozi. Ntwanira ubundi wa ubundi. Wabyumvise ko yemeye ko ari umugore we? Umuyobozi w'umutima, umugore rwose. Ayiwa we. Umuyobozi w'umutima, umugore, twumvikane, umuyobozi. Bamuretse, bamuretse. Ntabwo kudusuzugura mu rugo rwawe. Sijya wigwe. Mwogo ziba. Ceceka. Chérie, ihangane, ndaje, ndakurwanirira, ndakurwanirira. Nuko ni ukuvuga ngo wavuze ngo ntabwo ari umugore wawe, ngo ntabwo uri umugore we, uretse kubyemera noneho. Iki se nemeye iki? Uyu mwana Nemeye. ni uwaye isezerano? Iki se nemeye? Uyu mwana ni uwaye isezerano? Maze mubwire, umuyobozi, kamubwiza ukuri. Uramubwiza uko yakuru. Ako, uretse, uretse, uretse. Ndakira umugabo wawe, ndakira umugabo. Inzego. Ubundi bakarwanyira. Wararwanya inzego. Urarwanya cyangwa umugabo. Ukubita umugore cyane. Wararwanya inzego. Umugore cyane. Apana amashwe kawe, urarwanya inzego wowe. Ako murimo murambaza iki? Murimo muramura, murimo muramura, murimo muramura, umuyobozi, murimo muramura. Iki kintu ntabwo muramura. Murimo muramura. Banza wumve. Ayiwe. Banza wumve. Wavuze ko hano atari iwanyu, urikorerera nde? Iyo wifashe. Nakuririye wanyu nayo. Yego, umuyobozi. Kandi wabana n'abakara bazanye amana muri runo rugo. Utuje, utuje. Iyo uzi ko utishyura amafaranga Sawa. wowe n'umugore, abayobozi baza kubyiza mu kabari kubita, mwumva nta bwenge mubifite. Amafaranga y'irondo turayishyura. A few moments later. Mudugudu rwose. Bazongera gutekana ko bishyuye umutekano n'ibishimbo, egeraho kandi ndanigera. Nuba n'ibisambo. N'isafuriya se?